sinzi biri kumbaho ndi kumva meze nk'uri kurota ndi kumva meze nk'uri mu busitani bwarembereshejwe umwamikazi ndi kumva urukundo ruri kumara mu musaza Baby, no. Umura ninge tangiye ibyishimo byawe mu buzima bwawe sinzi igihe nkureka nzagumana nawe ubuziraherezo Hai mase kumbwira ngo wakunze abahungu n'ibyo bintu ubugira ngo numve ko ari ibintu byahataye. Akumva nta gufata nk'umusaza ahubwo. Wasanga nanjye ariko ngufatiye iri kumbwira ko wakunze umukobwa. Sicyo. Gacuci kangwa na kumvisha ne. Ndabiza amagambo yawe n'umunzu ahubwo ariko nkubwira. Ano agiye kuza igitangaza. Igitangaza cy'umuntu w'umukobwa. Umva Sheri, ayo ngayo yagabanye. Igitangaza ni ikigiye. Mbega umusore w'ibituza, umva numiwe. Uramuhungu ndamukunze n'ibyanjye byose. Ahubwo reka nigire muri douche, noge nitekereza kiriya gitangaza cy'umusore. Niririmbira akarimbo kanjye ka gospel. Ni kwa upona, nakuzungura. Wagira ngo wavuganaga n'Imana? Mbega umuhungu uvuga neza. Mbega umuhungu uvuga neza nikunze nuko ye wewe cyakuzirika ngo ubize kuri wodo abahungu kenshi bavuga neza abari babi ari bibi ari bya bihungu utanyweraho n'amazi ari babi nta n'urukundo babagira imana ifasha uko avuga abari kwasa abahungu beza ntabwo bavuga neza ndanye nahise mfata umwanzuro ko nta mukobwa nzongera gukunda adafite agakomoka bivuga ngo umuntu udafite anakomoka ntabwo wamukunda nimwakundana ariko gutes never sinshobora kumutereta ariko ubuzi kujya gusura kana kagakobwa sibyo ugasanga karimo guteranya udutaburete kugira ngo kabashe kuryama na nyina arara munsi yazo sibyo